turi kumwe n'umutumirwa muri kano kanya, reka tumu umwanya atangira twibwire. Murakoze, ndabashimiye kubwa aka kanya mumpaye bwo kugira ngo tugirane ikiganiro, ariko reka mbanze mbibwire. Nitwa Murenzi Desire, nkaba nkomoka muri uyu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Niboye, akagari ka Nyakabanja. Turi hano rero mu buryo bwajyanye n'amateka yabaye muri iki gihugu bituruka kuri Genocide yakorewe Abatutsi mu 1994. Hashize imyaka 27, ni imyaka koko itari mikeya, nanjye narokokeye aha ngaha i Nyanza ya Kicukiro. Ndokoka aha ngaha i Nyanza ya Kicukiro icyo gihe ni 1994 mu kwezi kwa kane. Aha ngaha twari tuhari, twahageze itariki 11 z'ukwezi kwa kane, duturutse aho twari dutuye hari mu Nyakabanda. Nuko wari ufite imyaka ingahe muri 1994? 34. Nari umusore. Ariko icyo gihe umusore wari wataye agaciro. Twageze aha ngaha rero ari inzira y'umusaraba byari bibabaje. Duturuka Sonatibe, twagoswe n'interahamwe, twagoswe n'abasirikare. Abasirikare bundi bari bashinzwe kurengera abantu, abaturage. Tugoswe n'abapolisi bitwaga abajandarume, jandarumori nasiyonali. N'interahamwe n'abaturage bataye umurongo twavukanaga. Icyo gihe nibyo mvuga ngo twari twataye agaciro, nubwo nari umusore, ariko icyo gihe nta buzima twari dufite. Tuva rero Sonatibe tugera hano, twahakoresheje hafi nk'igihe cy'isaha n'igice, twavuye ku gicamunsi batuzanye aha ngaha. Ariko ubundi tageti bari bafite bashaka kutujyana kutujugunya muri Nyabarongo. Tugeze hano rero basanga igihe cyabajyanye, babona bwabiranye, bafata ingamba zo kutwicira aha. Kwicira hano i Nyanza. Ariko Imana yarahandindiye, ntuza mba mu Mirambo iryo joro ryose. Mu gitondo rero abo basore bazima mvuga yuko urubyiruko rukwiye kubigiraho hariya muri mujyi wa Kigali hano ku Gishushu, hari kuri CND, hari umutwe w'ingabo z'inkotanyi. Kubwo mugisha abo ngabo nibo badukuye muri iyo Mirambo, nanjye mvamo ndi muzima. Undi muzima ndashima Imana ishimwe cyane. Icyo gihe ntabwo wari wagashatse, wari ukiri umusore? Oya, nari narashatse. Wari ufite abana bangahe? Nari mfite abana babiri, ariko umugore nawe yarahasigaye n'umwana umwe. Ariko undi tugira umugisha turarokokana. Umwana umwe. Wari ufite umugore n'abana babiri? Babiri, n'abavandimwe. Ni iki nuko nibyo by'amateka, ariko ntabwo tugomba guheranwa nabyo. Ariko nyuma naje kongera kudaheranwa n'amateka, ndongera ndashaka. Nyuma yaho Imana impa umugisha, mfite umuryango. Ufite umuryango, ufite abana bangahe? Hari uwo ngo twarokokanye, noneho kandi hari n'abana rwose b'abavandimwe, n'abana b'abavandimwe noneho mvukana nabo, nasigaranye abana batari bake. Ariko noneho maze gushaka uwo twashakanye, nanone twabyaranye abana batatu, abahungu babiri n'umukobwa. Urumva yuko n'umuryango ufatika, kandi umuryango nishimira. Niki kiri ku mutima wawe wumva wabwira abantu? Ikiri ku mutima wanjye, ikintu cya mbere ndashimira Imana. Ugiranije naho wavuye, naho ugeze uyu munsi, nicyo nkubwira. Ikintu cya mbere, abantu ntibakihebe, kuko ni ukuvuga ngo ubundi igifite itangiriro gifite n'iherezo. Ariko tumenya yuko hejuru y'ibyo byose hari Imana ishobora byose. Ndi umukristo ndanabihamya, ndi umukristo nshima Imana rero, kuko Imana imenya byose. Nkongera ngashimira ubuyobozi, mfite ubuyobozi nirata. Nkongera ngashimira Imana yuko nahawe igihugu nyuma yo kubura igihugu, kandi twari tugifite. Mfite rero igihugu nirata. Urumva, nshimira Imana, ngashimira ubuyobozi, nkishimira n'igihugu. Noneho kandi n'umuryango nawe urahari. Ubutumwa rero ntanga ubwa mbere ni uguhumuriza Abanyarwanda, kandi ngahumuriza n'urubyiruko mumbwira, ariko nkaza no kubaha icyifuzo. Ariko nanone sinabona no kudashimira ubuyobozi bw'igihugu,
kuko ni reference nziza kuri icyo kintu cyo guha ubutumwa urubyiruko. Iki gihugu dufite ni igihugu gishimishije, ni igihugu twishimira, ni igihugu isi ndetse n'abaturanyi bishimira, ariko biturutse ku buyobozi bwiza bw'igihugu dufite. Ubutumwa rero naha aba urubyiruko nuko bakwigira ku buyobozi dufite. Ese ubuyobozi dufite kugira ngo babashe nabo kuba bakora ibikorwa nk'ibingibi byo gutuma u Rwanda ruhindura amateka rukaba rugeze ahangaha, ubuyobozi dufite buturuka hehe? Ubwo ndashimangira cyangwa se ndagenderera kuri icyo cyifuzo umbwiye uti mumbwiye muti ubutumwa naho urubyiruko. Ubutumwa naho urubyiruko ni ukwigira ku buyobozi dufite. Ubuyobozi dufite bari urubyiruko 94. Mu gihe 94 urubyiruko twari dufite n'ubuyobozi bwari twari dufite bari abantu bateye agahinda, nta murongo w'ubuzima bari bafite, ndetse nabo navuga ngo ntibari bazi iyo bava n'iyo bagana, kuko niba bari baratinyutse kwica abaturage kandi abaturage ari bwo buzima bw'igihugu, nta muntu bari bafite. Noneho rero ku ngabo zatabaye iki gihugu tukaba dufite igihugu cyishimiwe, ni ukuvuga ngo ingabo zatabaye iki gihugu bari urubyiruko. Nkunda no kuvuga yuko akenshi usanga urubyiruko rukenera imibereho, rukenera amafaranga, rimwe na rimwe bakaba bashaka iyo mibereho cyangwa se ubuzima mu buryo butari bwiza. Amafaranga ni meza, ariko agomba gushakishwa mu buryo buzima. Nkunda kuvuga yuko amafaranga ntagatanga ubuzima, ahubwo atanga imibereho. Nibwo butuma bwa mbere naha urubyiruko bamenye amafaranga, agaciro k'amafaranga ni iki. Agaciro k'amafaranga ntago ari ubuzima, ahubwo ni imibereho. Shinge rero ku ntuza ku rubyiruko reference igihugu dufite urubyiruko rwavuyemo ingabo z'igihugu abitwaga inkotanyi, bari urubyiruko 94 hagati y'imyaka 18 kugeza ku myaka nka 35-40 nirwo rubyiruko rwatabaye iki gihugu. Urwo rubyiruko rero rwavuyemo ingabo z'igihugu rwari inkotanyi bataye rwose. Ndifuza yuko urubyiruko rwajya rurebera ibimenyetso ku ngabo z'igihugu, kuvuga ngo rwakwigira ku rundi rubyiruko rwabohoye u Rwanda. Aha, kuko bataheranwa n'amateka, ahubwo bakomeze dukataze turebe imbere, kuko imbere niho hari urumuri rw'ubuzima bw'igihugu. Bave mu mateka atari meza, ahubwo dushikame dufatane urunana, dukomeze imbere twe kugundira n'ayo mateka. Nibwo butumwa nabaha. Ndi kurera ndi umuhinzi mworozi, ariko w'igihe tugezemo. Yego. W'igihe tugezemo. Ijambo rindi ku mutima kandi Imana ikugire neza. Imana ikugire neza. Ijambo rindi ku mutima ni ubutumwa bwatanzwe n'umugaragu w'Imana witwa Pawulo. Abasoma Bibiliya bazi inzandiko nyinshi Pawulo yanditse, ariko reka mvuge ahantu hankomeza. Ni mu butumwa bwiza yandikiye Abanyeroma, ni bice 15 kuva ku murongo wa mbere wenda kugeza ku wa kabiri, ariko ukongera ugafata umurongo waho intuzi, ukongera ugafata igice cya 8 kuva ku murongo waho 28 kugeza ku wa 30. Ariko tugarutse mu gice cya 15 ku murongo wa mbere n'uwa kabiri, haravuga ngo twebwe abakomeye twihanganira intege nkeya z'abadakomeye, tubabere inyunganizi. Reka twihanganire abaguye mu mwijima w'94, tubabere inyunganizi, twiyubakire igihugu, dukorere Imana yacu.